tuvuga ko iyo ntama ho arimo tuvuga ko iyo ari umudendezo nta kintu kimwe kiyemo ku buryo utagenda ngo ubure ni none se niba umwe kwatsiye umusore yagitsemo ukagira nibera akayikwa niyo ahubwo babandi usanga noneho baratwise agakuramo iyo nda sibyo ntiyishoboye umugezana nenge gusa niba koko ari byose gusa misi rwanange nayifataga nk'ikintu cyiza kinyuze mu mico kuko niba hajemo na biriya sindekeza ko wabwira n'abantu bari mu sinema amen amen nk'iriya nzira nubwo tutazi kuko biracyari mu bushinja cyane tuzi uko bimeze neza ubonakora ikimurimo cyiza hatagira abantu bumva mvuga akumva ko abo batahiye twe igitsina mbanze ariko buri muntu wese aba afite imyumvire ye gusa ababyeyi bose icyo nababwira cyo ni uko bareka abana babo bagakora ibyo bakunze kuko iyo umwana wujuje uburenganzira bwiwe niwo wahandi yumva ko nta kintu ashoboye rero ababyeyi nibabareke ahubwo bavura aho wenda bajye bakurikirana yego kuko ndabizi neza ko hari umuntu ushobora kujya muri sinema wenda yari umuntu mwiza ugasanga wenda agiye mu zindi nzira mbi kugira ngo icyo ashaka kigereho vuba mwongeye kwirirwa abakurikiye home empire umunsi wageze aka ni ka kanya keza tuba tubafite umutumirwa w'umunsi murabona imbere ya kamera zacu tubafite umukobwa mwiza witonze cyane twambaye neza rero agerageza wongere ijwi kugira ngo abadukurikiye babashe kukumva neza murakoze cyane rero watangira utwibwira amazina yawe amazina korodete mukarukura mwana w'inyamirambo kure kubitonze se yesu wagira ngo usure uw'inyamirambo umuhimukiye vuba yesu nyamirambo mujatse kuvuga ko akomoka ubundi inyamirambo aba ari abantu bari shapu ku buryana hose umuntu ageze ahita amenya ko ari uw'inyamirambo ubwabibwire noneho abakurikiye kamera za home empire uri muntu ki abantu bakumenyereye mu biki hari akavideo twabonye kawe uri gukina ibintu umuntu usanzwe nabonye na sinema nyine ariko nkaba ntarabigeramo cyane ndakiga rero cyari umwiga umaze kugaragara muri sinema nka zingahe cyangwa nibwo uri gutangira ubu ni bwo dutangira utangira rero twibwira umwana w'umunyarwandakazi w'inyamirambo ufite imyaka ingahe se uriga ufite akazi ibijyanye n'iki ni umwa artiste muri ibyo bintu ku kazi se biragenda tugusanze rero ahantu muri gushutingira filime twifuza kuganira nawe filime se ni umwuga wakoze kuva kera cyangwa ni ibintu ujemo vuba hari umuntu ufata nk'icyitegererezo watumye winjira muri uno mwuga wo gukina amafilime ninde nike muri sitimedi w'igitsina gore cyangwa ni umugabo ukwinspira mama nike numvishe nike aba nike niwe ufata icyitegererezo kariyeri yawe urumva ushaka kuyigeza he urumva ari irihe tandukaniro ugomba kuzana muri sinema nyarwanda bitewe n'aho iri ubu ngubu hari aho wifuza kuyivana ku rwego rumwe uyigeza ku rundi kubera ko ari ibintu nkunda
handi na haya mwanya wanji. Bandu mpa kukua vitro uche, lasa mwanyo mwanyo. Maji nga yangara gama ufini nishu. Abani mwine waifata kukua itali ya kukua ti, wani wajama nisi ni mwari indaya, changa se wawara wuzi je wakora, wakumbakara kasigasa, nisiko mwishora, kuwa ya wakora, I'm not going to be able to do this. Abafata nabi ibyo ngo ni ukwiyandarika ese wowe mu rugo bakibona babigiyemo ku materi za mbere bakiye zari ze materi za mbere mu rugo ukuntu baba babivuga kubera ko bababona ko abantu bose bari muri sinema hafi ya bose bahita batwara bakabyara rero bawumva yuko nanjye mu gukora ibyiyemo ngiye kubikirara rimwe na rimwe haba habonetse wenda Sinema urashaka kuyikora nk'akazi ku buryo igutunga cyangwa ni ibintu ukunda ukora nko kwishimisha kuko hari abantu benshi muri kino gihugu ndetse no hanze batunzwe na sinema gusa ariko hari n'abandi usanga babyinjiramo ariko bikunda no kwishimisha kuri urwo ruhande ubyumva ute genda bikunda nta nubwo ari ukwishimisha genda no njyewe kuri njyewe I'm going to go to the house. Kinazaro n'ubundi uri umwana wa pasta no eh naga y'ibivuze naga ari byivuze ariko nyine ugomba gukora ikintu kizase n'ese ubwo waza kuri kamera wambaye ubusa ubusa ushaka kugaragaza iki yego wenda tuvuze ko babikora ariko kuri njye bariya abantu se babikora bambaye ubusa inama wabaha muri buno buzima ni izi babikomeze cyangwa umuco bawangije rero buriya umuntu ku giti cye ni uwuzi ikiza kuri we rero ntabwo nabagiraho ko mbiti ngo babwire babireke ahubwo wenda bo bashobora ntabwo nabimenya rwose gusa icyo njye nababwira cyo ni uko babikora nk'umwuga wabo ariko none ntibarengere kuko ndabizi neza ko baba bafite abantu bazabakomokaho ubwo se niba bikora ari umumama ubwo ndatekereza umwana azabyara wazaza ameze ati cyangwa se abo ari kubyeka erega bino bintu nubwo umuntu abijyamo abikunze ariko hari aho bigera bikakwangiriza izina cyangwa se abantu bagufata utari ndavuga ati ubwo yagiye muri sinema byarangiye nta n'inama nzima yanakugira kumva ko iyo wamugira ariyo kumuntu rero nta komenti nagera kuri bari abantu gukora cyane ko nanjye ubwanjye nta kibyara nta
kuri wese wabikora bakurikiye rero kamera zacu zaho mu ipaya turi kumwe n'umukobwa mwiza twatangiye tuganira nawe umukobwa w'inyamirambo inyamirambo ni iki kihazwiho cyane se nk'umuntu batuye badusangize Se dio po ha fatto una cosa con la tua cara, non aveva shop per sa. Dai, c'è niente. Ha co canso na garico. Ha go fa ba no vingo tsukuno. Se ushobora ko barakuye no muntu, akakwitwara bitandukanye nuko unyaka kwitwaraho. Ukutarumenyenye. Bona kwitwaraho nyine nk'umuntu ubiye ku. Aho abantu bose batinyamirambo sinikeza ko basaba ari ingurutse. Tugaruke ku mwuga rero ukora wo gukora ibintu bya Made in Rwanda. Ese abantu bagushaka waca no muri detail katubwira ibintu ukora bijyanye na Made in Rwanda. Yewe hari imyenda iyo ari yose ku ngeri izo ari zo zose yaba mama. Ni ingeri izo ari zo zose. Ukaba ukorera he? Kuri 40. Abantu bashaka gusa neza muri Kigali mugane mugane kuri 40 babambike dore Made in Rwanda ese ko hari abantu batari batangira kubyumva neza ngo zirahenda ngo zisaba kuba uri umuntu w'umugabo kugira ngo yambare ni ibintu bavuga byo guhenda nibyo cyangwa ni ya myumvire itaratujyamo neza erega na sinageza ko ibintu biba bihenze ahubwo ubwo ubundi ushaka gusa neza sinageza ko utagomba kwiyambika ugomba kwirekura kuko wagura umwenda wo mahanga nabwo wagura umwenda mu Rwanda ukumva ko wambaye neza nyine ukumva kuberewe ibyo kuvuga ngo birahenda sintekereza yuko bari aba ari ibitekerezo byiza bari kwishyiraho imyenda iba iri ku giciro cyiza kandi niba ushaka dizayina yawe ukwegereye urayibona ndetse washaka no kugura uwo mwenda nawe ukabona ko sintekereza ko bahenze ahubwo bakajya bagira aho bikorerwa bakabaza neza amakuru abantu rero badukurikiye kuri wo mwipaya mukomeze mutukurikire kandi mukora like comment munahamagara kuri 40 data baho imyenda myiza ya Made in Rwanda twagira ngo ugire noneho ikintu ubwira abakurikiye kamera za wo mwipaya ubutumwa watanga bikurikije n'ibintu ukora ndetse n'umwuga uri gukora wa sinema ugira ubutumwa uba rusange umuntu wese ufite ikintu kimurimo ntiyitinye kuko iyo utinyutse ukagikunze ukagikunze ntekereza ko yumva ko nawe ushoboye rero ibyo ababyeyi baba bafite abana babo bafite impano zo kuza muri sinema ariko ugasanga ababyeyi babo babikomeza nuko nibabareke baze nta bintu bibi bibamo ndakeka aba ari inyigisho kugira ngo twigishe n'abandi bana baba bafite ibibazo runaka rero ntibitinyure baze natwe ntituragafata yego ariko sinekereza ko batekereza nabi ku rwego rwo kuvuga ngo nta mpamvu yo kubijyamo gira noneho tugana ku musozo gira ubutumwa ugenera ababyeyi batari bumva bino bintu bakibuza abana babo kujya gukina filime bacyumva ko ari bikorwa n'abantu b'ibirara gira ubutumwa bagenera nk'umuntu birimo kandi wabibonye koko nakoze gusa ababyeyi bose icyo nababwira cyo ni uko bareka abana babo bagakora ibyo bakunze kuko iyo umwana wujuje uburenganzira bwiwe niwo wahandi yumva ko nta kintu ashoboye rero ababyeyi ntibabareke ahubwo wenda bajya bakurikirana yego kuko ndabizi neza ko hari umuntu ushobora kujya muri sinema wenda yaba umuntu mwiza ugasanga wenda agiye mu zindi nzira mbi kugira ngo icyo ashaka kigereho vuba wenda bajya bakurikirana babiteho nk'abana kandi niba umubyeyi wambwiye ati niba umubyeyi umwana wambwiye ati ngiye muri shuri ameke ntishobora ko niba umwana aho agiye kuko ariho yamubwiye amukurikirane niba ashaka niba yumva ko ashaka kumenya uko umwana we ameze ariko ibyo kuvuga ngo bagiye kubabuza ntibabareke pe nta kibazo gihari ni akazi nk'akandi ntabwo kajyamo abantu babuze ibyo bakora abana noneho bari kwangiza uno mwuga
babagiye inama kuko ababyeyi ndakeka ko abenshi banga ko abana babo bajya mu nomunga hari amakuru baba baragiye babona bitewe n'aba bana noneho bambika isura mu mwuga mukora wo gukina sinema bigatuma n'aba babyeyi noneho batagirira icyizere abana babo kugira ngo bitabire uwo mwuga inama aho abo bana bari kwangiza umwuga ni izi nuko bagahisemo gukora ibintu byiza kuko niba sinekereza niba urivuze ngo ngiye ngo wa kugira ngo bizakukura bizi iyo utangiye urugendo byo biba bikoye uhura n'abacantege benshi bakubwira ati ntacyo uzigezaho wenda ngo ushobora kuba uri mubi cyangwa se ukaba witinye bavuga ati wowe ntacyo uzigezaho noneho yahura wenda n'umwe mu bo bagiye gukorana akamubwira ati we nzira yoroshye waca mu nkingi ngwino nk'uko ibibazo ufite bigabaye akaba yamwaka ruswa wenda y'igitsina akaba agiye kuba inzira yayoroshye kandi mu by'ukuri ntabwo agiye kuyoroshya ahubwo agiye kuyikomeza ahubwo ibyiza bajye bategereza n'ubundi icyo yari icyawe isaha n'isaha kirabo sinekeza rero guca muri izo nzira zapfanya kugira ngo ugere ku cyo ushaka ari byo bintu byatuma ugera ako kantu ahubwo uvuzemo ka ruswa y'igitsina muri umwuga wanyu karimo nako cyane hari ahantu wigeze kugihura nako bisanga kuri umudive ntabwo byo byakubaho ariko karimo nibuza mu mwuga ubyumva ndabyumva cyane ko ese buriya inzira ya ruswa y'igitsina hari ahantu yakugeza ko hari abantu bajya batubwira ngo kariya kantu hari igihe kakubyarira inyungura nubwo wenda tutagashyigikiye ariko hari abantu babikoresha nk'inzira yoroshye kugira ngo bagere aho bashaka kugera urwanjye ruhande ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka kuko iyo ruswa y'igitsina niba ugiye kuvuga ngo ugiye kunyura mu nzira yoroshye yego urayinyuramo ako se tuvuge ko iyo nta mahoro arimo tuvuge ko iyo ari umudendezo nta kintu na kimwe kirimo ku buryo utagenda ngo ubure none se niba umwe akwatse iyo ruswa y'igitsina ukagera n'imbere akayikwaka niyo ahubwo babandi usanga noneho baratwise agakuramo iyo nda sibyo ntiyishobora mu gizananenge none se niba ari inzira ngufiya kuki ahura n'izo nzira zikomeye ahubwo kurusha uko yakwirinze akanyura mu nzira niba ufite impano pe yego abantu benshi ntabwo batekereza ko impano hari aho yakugeza kuko baravuga ati benshi bafite impano ariko baryamye hari gukura abo ngabo nyine bagenda bakiyandarika ariko rero niba ari ibintu ukunze wowe icyo uba ugomba gusaba saba imana kuko n'ubundi imana ntabwikwiza ibintu bibi sibyo idusuka yemigisha yose ahubwo wowe uba ubyitwaramo ni wowe wiyangiza akayenge yawe niba utanze iyo ruswa rero sinumva ko ntabwo rwose ari ibintu byiza nashyigikira ku bantu babikora gusa nanone buri muntu wese n'amahitamo ye umuntu akora ikimurimo cyiza hatagira abantu bumva mvuga akumva ko abo batangiye gukora igitsina mbanze ariko buri muntu wese aba afite imyumvire ye uburyo we twari gukiraho ibyo biguhereza uwo muntu uwo ari we uko umeze n'indangagaciro ese turabizi ukurikira ibintu bijyanye n'imyidagaduro iriya saga yabaye muri Miss Rwanda wayumvishaho wayumvishaho wowe wabyakiriye ute burya bajya bavuga ngo umuntu wese cyangwa se ibintu byose bigaragara nk'ibyera dede nk'ibyera nyine ukuvuga ati ibintu bikunzwe n'abantu benshi barabishyigikiye biravugwa ntabwo uzi deni ibintu biba bihasi biba nyine biba bishimakiye ku byo bintu natwe rero byaradutunguye gusa niba koko ari byose gusa Miss Rwanda nyine yifataga nk'ikintu cyiza kinyuze mu mucyo
Amen. Amen. Nkiriya nzira nubwo tutazi kuko biracyari mu bushinjacyaha ntituzi uko bimeze neza. Nkiriya nzira ariko byagenze wayivugaho iki? Iriya nzira yaba ari ya bugufi cyangwa erega ngenda n'amakuru ahagije mbifiteho. Nta makuru ahagije. Wirinze kubyinjiramo neza cyane. Wirinze kubyinjiramo cyane. Buriya rero hari ikintu cyiza kandi gifasha umuntu wese gucira mu rubanza. Ururimi ni ikintu kibi gishobora ushobora kuvuga ikintu ntikuvugaho kikakwangiza cyangwa kikagukiza. Rero buriya kuvuga ngo ngiye gushinja umuntu ibintu simbizi nshobora kuzamuvuga nabi nyuma nkazasanga yararenganaga. Ni njyewe rero nuwo nzavuga ati uwo nabibwiye mubwira ati nanjye ndabizi neza ko ibintu bishyigikiye cyangwa se ndabizi neza ko byabaye. Icyo gihe si yo iyo bigiyeho mu mucyo ugasanga si byo wowe ubahunze kandi abantu bose wabibwiye barumvaga kuvuga ukuri nyuma bagasanga uwo muntu yararenganaga. Rero buriya ururimi ni ikintu uba ugomba gukontorora ukareka nyine bikajya mu manza niyo byarabaye niba bitarabaye ntibikuzahinduka. Reka tugushimire rero. Murakoze. Murakoze kuduha ikiganiro. Tuzahaza tuzahaza nawe ukorera utwereke ubukorikori ukora neza. Abari bakurikira rero Home Empire, murakoze kudukurikira. Abantu bashaka gukurikira ibiganiro byacu, mukande like, comment mwa bantu. Subscribe hafi aho ngaho. Ibindi biganiro rero nabyo ni vuba cyane. Ciao ciao, turi kumwe, Imana ibahe umugisha.